Yes, reka rero nongere mbahe ikaze, mbabwire nti: mumeze mute? Mumeze mute, bantu banjye? Mumeze mute? Uwiteka nizere ko abarinze neza kandi akomeje kubaha imigisha itagabanyije. Ngenda umuhungu wanyu Kalisa Bruno Taifa tayari, nkaba namaze kugaruka, namaze gutezamo kabisa. Nari maze iminsi ndi bize, nari maze iminsi ntarimo mbigaragariza kugira ngo mbahe ikintu bita imiripuko, ariko tayari wumva namaze kugaruka kugira ngo tugende turebera hamwe kabisa. Nababwiye ni ama episode, ni ama episode, ni ama episode, ni ama episode. Yes, kuri uno munsi rero hari byinshi tuza kugenda tuganira. Turaza kugaruka kuri APR. Narababwiye ntabwo nzahumeka, kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo: "Yemwe ngabibutse Uwiteka ngo ntimugatuze, mujye mukomeza mwibutse Imana, mwibutse, muyibwire, muyibutse, muyibwire ngo kugeza igihe i Yerusalemu izahindukira nk'iki." Igeze igihe umujyi uzahinduka, Uwiteka akagira gute? Ibintu byose akabisawazisha, akabishyira ku murongo. Nanjye rero tayari ntago ngomba gutuza. Aha rero ndaje tuganire hanini ku bigendanye na ba bapampe, ku bigendanye na ba bantu bahombeje ikipe ya APR, mbereke ibintu byinshi bagiye bakora mutegeze mumenya, mbereke uburyo bagiye barimanganya, mbereke uburyo ikipe bayiriye, bayicucuye, bayimaze, mbereke uburyo baguriye ikipe abakinnyi badahwitse, mbereke imigambi yabo ndetse n'uburyo na strategy bamaze iminsi bakoresha, ahanini barimo bagenda bibasira abantu bagenda bagaragaza ukuri. Ngira ngo mwarabyumvishe ku munsi w'ejo ku kiganiro nabonye umutaramu w'umukongwe, w'umunyamakuru w'umukongwe umaze igihe mu mwuga w'itangazamakuru bita Leonidas Ndayisaba, uburyo bashakaga kugira ngo bamubeshyabeshye, bamuhamagare, bagire gute, baze noneho niba barashaka kumushyiramo inshyi, niba ari ingumi, niba ari ibiki, ariko ibyo byose bashaka buriya nko kumucacambwa, nko kumukanga kugira ngo ashyire umupira hasi, adakomeza kwerekana ubusambo ndetse n'ubuhemu aba bantu bakoreye ikipe ya APR, kandi nyamara bari bizewe, bazi ko bagiye kugira gute, bazi ko bagiye kwigurira abakinnyi beza. Yes, ibyo byose rero nibyo tugiye kugarukaho, turebere hamwe: eske mambo yakoje? Aba bantu byagenze gute? Aba bantu bari itimu barayicucura. Aba bantu urebye uburyo APR imeze, turatsinda agatego kamwe nabwo dusa n'abakagwiriye, umukino nta guhuza, ibiki byose, ibyo twari twiteze byose uyu mwaka wose ubaye impfabusa. Narabwiye ni episode umuntu aba agenda abikaho, ariko abantu ndashaka kuzabagaragaza nkabashyira hanze, namwe mukibonera uburyo ibintu byose byagiye bigenda. Ntabwo ari ibintu byoroshye mwa bantu mwe, ntabwo ari ibintu byo guceceka, ntabwo ari ibintu byo gufata ngo ugende ngo ushyire iyo ngiyo, uterere iyo, reka da. Aba bantu kereka igihe bazaza bagasaba imbabazi, bakavuga bati: "Twarahemutse, twakoze majyabu, twakoze ibara rwose, niko bihagaze," cyangwa se bakazasezera bakavuga ati: "Twebwe tuvuye mu ikipe, turagiye, twebwe tunaondoka, ntabwo tuzongera kwihusisha n'ibintu nk'ibyo ngibyo, ibintu byo kugura, ibintu byo kuza gutabanga itimu, ibintu byo kugira gute." Narababwiye, itimu ijya gupfa yarabanje iba association. Ikipe ni association, harimo Rayon, harimo Kiyovu. Murumva namwe ikipe yaragiye iba gatogo. Urumva rero hajemo abaryi benshi, hazamo buri umwe. Urumva ni bya bindi, ni nka ya ngoma ya komine, umuntu wese uciye harakubitaho, cyangwa insina ngufi, umuntu wese aragenda agacaho ikoma. Urumva rero ibintu ko ari hatari. Yes, reka rero tuyinjiremo neza, tubanze turebere hamwe, tuvuge tuti: se aba bagabo bakoze iki? Aba bagabo byagenze biti? Aba bagabo esike uwo batiyumvagamo baramurekaga kugira ngo azane umukinnyi mwiza, cyangwa uyu mukinnyi ni gute, bimeze bite? Nako aba bataramu baguraga abakinnyi gute, bihagaze gute? Ibyo ni ibintu tugomba kurebera hamwe icyarimwe, tukareba tuti: mambo vipi? Navuga inti bijya gutangira byajemo ibintu byinshi, biza gute? Cyane cyane aho mwagiye kumva Perezida Afande Richard akimara kugera ku buyobozi, mwagiye kumva njye nakubiswe n'inkuba. Nagiye kumva numva ku ikubitiro numva haje umuntu ngo bita Mukasa. Mukasa uyu yiberaga muri Kiyovu, niho yiberaga, ariko yabanje kuba no muri za La Jeunesse burya. Yes, yabaye muri La Jeunesse, La Jeunesse igeraho ibirinduka, avamo, nabwo ntabwo yavuyemo neza, aza muri Kiyovu. Kiyovu nayo murabizi, birirwaga gutya mu rarararara bakagaruka, yari vuta ni kuvute muri Kiyovu. Aho rero Afande Richard aziye muri APR, urumva Mukasa yaravuze ati: "Ndaje rwose," kuko buriya bafite ngo n'ibintu bya hafi, bashobora kuba hari icyo bapfana cya hafi nyine, birumvikana ni abantu. Ni famille mbega ubwo ngubwo ni familia moja. Aramuzana ati: "Vayo." Ariko twiyibagiza ko buriya ahantu hose mu kazi, niyo mpamvu kizira kikaziririzwa, ntushobora kuzana umuntu wo muri famille y'iwanyu, ntushobora kuzana umuntu ngo nuko ari murumuna wawe cyangwa mukuru wawe atazi akazi, ukajya kumushyira muri ako kazi kandi atakazi neza. Icyo gihe uruganda azarwica, icyo gihe azaguhombya, icyo gihe ibintu byinshi azabishyira hariya. Niyo mpamvu mu bintu bya business cyangwa se ibintu nk'ibi by'ama ekipe, wirengagiza ukavuga uti hari abantu iyi myanya yagenewe kandi bagomba kubikora neza, ukazana abatekinisiye baba babyizi. Ariko iyo utangiye kuzana amarangamutima akakujyaho ngo uyu ni mwene wacu, ngo nawe reka muzane, ngo uyu nawe ni mwene wacu, reka muzane, usanga ibyo bintu bigiye kuba bure, nta kintu biba bizatanga. Ari nayo mpamvu hari imvugo yadutse ngo nabo nimureke ngo baze barye, ngo nabo nimureke birire, ngo abandi se ngo uko barya. Ibyo bintu rero nibyo byagiye kutwica, nibyo bigiye no kutumara. Ugasanga icyo kintu nicyo navuze. Nagiye kumva numva Mukasa arahageze. Ahageze narumiwe, nkubitwa n'inkuba. Ndavuga inti: "Ariko reka dutegereze turebe, byibura wenda nubwo yari ari muri Kiyovu, wasanga ari umuntu wo mu expert ushobora kuvuga ati nzi ibi, mfite ibi n'ibi, wenda nzakora ibi, turebe uburyo byagenda." Kumbe ntitumenye ko ari umuntu uje nka kinga, ari umuntu uje nka pazia ili kusudi mambo mengine yatendeke mule ndani, nk'umuntu wenda uje nk'ipaziya uri hariya ya ipaziya, ngira ngo murayizi, cyangwa se tuvuga nk'urukuta ukuntu runaka, kugira ngo hari ibintu byinshi wenda aje gukingira, hari ibintu byinshi aje gukora. Icyo gihe uyu mugabo azamo hari ibintu byinshi afite. Muri byibuka ko bafite application, cyane cyane biriya byo kugurisha amatike, murabizi biri electronic, hari ukuntu babikora kuri phone, bakabaha ntuza code, mukabikora, mukagera kuri code, hanyuma mukishyura. Ni ibintu byigaragaza. Then iyo umaze kugura iyo tike, uragenda bakayisikaninga, bamara kuyisikaninga bikajya muri system. Ubwo ni ukuvuga ngo rero iyi ifite pourcentage ukuraho ku kazi iba yakoze. So iyo kampani yari iyi, ubwo urumva ni amata abyaye amavuta. Iyo kampani arayizanye. Uwo ubwo abajaho, urumva ni kimwe cyari gikemutse. Ubwo aje ku bigendanye n'iyo kampani izaza igurisha amatike ku kibuga, buri kintu cyose nyine kikajya hariya. Ariko ntiyaza kuri ibyo gusa, kuko yari n'umujyanama mukuru ku bindi bintu byose bishobora kuba byakorwa. Nibo bahitagamo abantu bajya kurecruita abakinnyi, nibo bahitagamo buri kintu cyose, ibintu nibo babikoraga, nibo bavugaga ati amafaranga dukeneye naya, nibo bahitagamo ibintu byose mbega byakorwaga, amanyanga yose yatekinikwaga, ibi n'ibi ngibi twaguze ibi n'ibi n'ibi twaguze ibi, mbega nibo bari abantu ubwo ba master planner ba perezida. Baragenda bicara hariya, bigira utumana dutoya, bigira za kagarara, bakaba bica bagakiza. Ibintu byose nibo babyemeza, uwo bashaka baramwirukana, uwo bashaka niwe bashyira imbere. Murabizi barahageze, ibintu byose bashambarida, bo basanzeho barabirukana, ngo aba bari abakanaka, ngo aba bazatuvamo, ibyo tuzakora aba nyamara ntitubizeye, mureke badukuremo tuzane abacu, kugira ngo ibintu byose tuzabikore bigendere ku murongo. Buriya umuntu ushaka kwiba uzamubona niko akora, abantu bashaka kurya ikipe niko babigenza. Iyo bigeze gutyo bahita baza ibintu byose bakirukana, bakavuga ngo baje gutekinika ngo bashyireho ibyabo. Jya umenya ko uwo muntu nushaka ujye utangira gushyiraho ka question mark, uvuga uti ibi bintu ni hatari sana. Muti rero ubwo urumva ibyinshi nibyo babikorana. Haba haje undi muherwe bita Kadafi, usibye ko we nyine hari ibintu byinshi nawe yego yashinjwa, ariko buriya we sinjya mushinja cyane, kuko icyo mushinja we niwe wazanyemo abo banyamakuru, niwe wabaguze, arabazana, aravuga ati abangaba bazaza badufasha. Ndetse n'abo bantu bajyaga kugura abakinnyi, sometimes niwe wabahitagamo, ndetse na decisions nyinshi zagendaga zifatwa niwe wazifataga. Ya, kuko uyu yari inshuti y'akadasohoka na perezida wa ekipe, bari inshuti cyane kuva no muri Marine naye hose ni Rubavu, kuko bivuga ko uyu mugabo ari umukire, ngo afite ibintu byinshi byinshi byinshi, Kadafi. So amaze kuhagera rero, ubwo hari n'abandi benshi bagiye bazanamo binyegeje aho ngaho nyine utamenya, ariko ni benshi bagiye bakorana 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 muri izo deal zose. Hazamo n'abandi rero bavuga ngo bagiye ngo ni abamanager, hazamo ibiki, urumva bagenda. Bose ni ukuvuga ngo inzego barazuzuza kugira ngo gahunda zigende neza nyine, bagere ku mugambi wabo wo kugira gute? Wo kurya neza. Urumva rero, ubwo byatangiriye icyo gihe bakihagera, barabanza baguramo abakinnyi bake bake. Aha, nabo ba fake, kuko barahageze nta kintu na kimwe begeze bakora, ndetse batangira gutota umutoza Forge kugira ngo atangire kubakinisha, ari naho byaje kuba ntibumvikana, baza kumwirukana, kumwirukanisha n'iki byose, ngo ntabwo yabumviraga, ngo ibyo bavugaga, ngo ntabwo ngo umutoza ngo yumvaga, ngo yari afite umutwe munini. Niba abakinnyi baguze bariya bitwa ba Pamwe Songwe, abitwa ba Surey Sanda n'abande, bajya bagura abakinnyi benshi, ndetse bagura n'uyu mukinnyi w'Umurundi, ntuzi uyu ninde, uyu mwana ndaza kumwibuka, Pichu, bagura abande. Urumva rwari uruhererekane, bagiye bagura abandi, babazana, birukankana, muze muze muze, ariko still barahageze usanga ko ari flop. Nyamara n'urwo rwego baguraga ntabwo ari urwego rwa APR yashakaga muri rusange kugira ngo APR igereho. Kuko urebye APR, abanyamahanga yatunze bari abanyamahanga bakomeye, no kuva na kera bari abanyamahanga bakomeye. Ntabwo APR yajyaga itunga abanyamahanga ba kenyeri, reka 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 reka. Murabibuka abanyamahanga bari bakomeye ba Titus Murama, bari abanyamahanga bari ku rwego rwo hejuru. Ujye kuri aba Masudi bakiza bavuye mu Burundi na ba Didier Bizimana, icyo gihe bari abakinnyi bakomeye cyane, ba Magidi, ba Miri Hasani, abantu bose bacagamo hariya, ba Rafiki Bob, ba Bokungu Njori, abitwaga ba Bwarya, ba Kayizi Vincent, abitwaga ba Tabura Abubakari, murabibuka ba Kadogo Alimansi. Hari abakinnyi APR yagiraga, abakinnyi bakomeye. Reba Bebe Matunguru ari mu izamu, bande bose abo barapangururaga. Matunguru harya sinibuka niba ntabwo mwibuka Matunguru ngira ngo ahubwo harimo ahubwo abitwa ba King Barezi, hakaza ababandanda. Twagiye tugira abakinnyi bakomeye bakomeye cyane. Ahubwo Matunguru ngira ngo yabaye muri za Rayon Sport nayo hose. Haba hari abakinnyi bakomeye. APR yatunze abakinnyi, my friend, ba Basirasu murabibuka, abo bari abakinnyi hatari, n'abandi benshi benshi benshi. Hari abitwaga ba Mapuyarema, nubwo yaje mu minsi mike yarakina, ariko nyuma biramugora. Murabizi banyakwigendera Mafisango, bari benshi. APR yatunze abanyamahanga benshi benshi cyane benshi, ariko ibyo byose ntabwo yagiraga nk'aba ngaba badafite musimamo. Impamvu rero mvuga intebe, abataramu nabo bariraburije. Abantu baraza bafite inzara, baraje barakegese, baje gukegeta amafaranga. Uzi ko baryaga nk'aho baryaga, uzi ikintu gikata cyane, kirya cyane n'intuza bita amagweja. Amagweja ararya vibaya sana. Igweja iyo rigeze mu kintu bita amabobere rirakatagura. Amagweja arakerera vibaya sana, ararya, ararya cyane, kuko iyo kubera n'indodo aba akatagura igweja. Cyangwa se ibindi bintu byaryaga ni ibintu bita ibihore. Ibihore iyo biteye nko mu bigori, igihore kimwe kegeta ikigori, ukajya kubona ukabona ikigori kiri chini, down. Urumva rero aba bataramu bo baje bakegeta vibaya sana, barya bihuta, basa n'abasiganwa, wagira ngo bari nko muri speed 180, bakimbia vibaya sana, baripura, barya sana. Niko kuzana abakinnyi bari aho ngaho badashoboye. So mutimeze gute rero? Aba bagabo reka mbamene amabanga yabo. Bakihagera, bamwe bipanze akazi, abandi barigabanya, bamwe bajya muri za recrutement, abandi bajya he department runaka, abandi bose bipanga akazi aho kurira. Hari bamwe bagiye kujya bishyuza ku miryango no muri za application kuriramo, abandi bajya muri za recrutement no gukegeta, abandi bazana abantu bazaza bajya kurecruita abo bakinnyi nabo, kugura abo bakinnyi, abo nabo bagiye gukora za recrutement, nabo bagakegeta. Ikipe baragenda barayiba. Ya miliyari bavugaga ni nk'aho aribo bayiririye, kugeza aho bakegese, kugeza n'aho bamwe no mu bakinnyi ubu ngubu deal zihari. Mena n'ibanga nkarishyira hanze, imvuga ko n'ubuyobozi bukuru buzabijyemo burebe, harimo n'abakinnyi bashobora kuba barya ku gafaranga kabo k'umushahara, nubwo abakinnyi babigira ibanga ntibabe babivuga hanze. Ariko n'ibyo 6000 babemereye, amakuru mfite ni uko harimo icyo babona ku mishahara yabo muri ibyo 6000, kubera izo deal bagiye bakora, babazamurira imishahara, babashyira ku myaka 3. Nta handi byabaye, ntabwo ibyo muri APR tutaratangira kubisinyisha, turagira gute, babasinyisha imyaka 3, bagira gute. Hari abakegeta ku mishahara y'aba bakinnyi, hafi ya bose babaryaho amafaranga. No mu masezerano basinyanye, ndabizi, narabwiye nzabishyira hanze mpaka mwisho wa duniya. Baribwaho amafaranga aba bakinnyi. Niba ahembwa 6000, agomba gutangwaho nk'1000, agasigarana 5000 imbumbe. Bariya bose babaryaho. Niyo mpamvu utabona abo bantu badashaka kuva muri APR. Barabirukana ntibagende, barazana ubuyobozi bushya, bwahagera baje kuperezanta abakinnyi ntubabone. Nyuma ukabona bitwikiriye imvura n'iki no mu bitaka, bakaza bacunga, babaza kanaka araza, bakumva adahari bakaza bose bakicara kuriya, bakikubitisha ipica yo kuvuga bati turahari. Bajya hehe? Abakinnyi babo bahembwa, bagomba kuyafata nabo kuko barabaha. So bamaze kwigabanya rero, babonamo bamwe barabanga. Muribuka case hari Umunyabrezil waje, baramutegera, Umunyabrezil araza, twabonye amavidiyo. Uriya Munyabrezil yarakinaga agacenga, agacenga n'ibyatsi. Uriya Munyabrezil yari azi gukina, ariko bafana ba APR bakunze umupira w'amaguru, ntabwo muzi ukuntu byagenze uriya Munyabrezil ngo yirukanwe. Never. Urumva uriya Munyabrazil, reka mbabwire ibye, uburyo yirukanwe, uburyo bamwanze, uburyo banze bakavuga ngo ni umuswa. Kandi uriya Munyabrezil ni umukinnyi w'umuhanga. No kureba amavidewo ye, no kureba ibiki byose, uriya Munyabrezil yacengaga n'ibyatsi. Mwabonye ibitego yakubitaga bya dribble. Icyaje kuba ni iki rero? Amakuru mfite atariho ivumbi, uriya Munyabrezil aba bapampe bagura nibo bamwanze, kuko nta kintu bari kuryaho. Uriya Munyabrezil nta nubwo yahendaga nk'aba Banyafurika batuguriye b'150,000, 180. Ariko murabizi, muzi ko muri bariya bakinnyi harimo 180, 150, 120, 100. Murabizi nabyo. Ba Lamptey, muzi ko Lamptey ari mu bakinnyi bahenze, wari umaze umwaka adakina. Muzamurebe Lamptey, reba ukuntu asodoka. Hari umunyamakuru yajyaga abivuga, ngewe nkavuga inti nuko yanga APR, ariko naramugarukiye, umuntu bita Leonidas Kudeshapo. Leonidas, Imana ijya iguha umugisha, uvugisha ukuri, uvugisha ukuri, Imana ijya ikurinda, uvugisha ukuri. Ubwa mbere waratangiye uravuga uti umutoza barimo kumuzanaho ibiki ngo bamwirukanishe kuko yanze gukinisha abakinnyi. Kuko uyu Leonidas yajyaga avuga ati ni abakinnyi ba nta kigenda, ariko abantu bose barabibonye ko ari nta kigenda. Urumva ko batangiye no kumukanga aho agiye, batangiye kumutumaho abantu, batangiye kugeza bamutumaho abantu ngo bajye kumubirindura no kumugirira nabi. Murumva rero ko ibyo bintu bigeza iwa Ndabaga. Urumva, ariko Leonidas nahumure, kuko igihugu cyacu ni umutekano urasesuye, kigendera ku mategeko. Amategeko ni full mukoko. Leonidas, ntuzikange, nta muntu ushobora no kugukora no ku ishati. Igihugu cyacu ni kizima, kigendera ku mategeko ameze gutya. Yes, dufite RIB, RIB itarenganya, RIB abantu bazima cyane badashobora kugufata ngo bagufungire ubusa, badashobora kukurenganya, ahubwo RIB irarenganura, RIB irakumira. RIB rwose muri abantu b'abataramu mwaziye igihe. Abanyarwanda rwose navuga inti rwose mwaguwe neza, cyangwa se mujye mushima Imana kuko mufite RIB itagirenganya. RIB ihabereyeho kugira ngo yumve ibibazo byanyu byose, ibikemure. RIB ibereyeho no gukumira icyaha kitaraba. Leonidas rero, wicara utuze rwose, dufite urwego rukora neza, dufite urwego ruzima rutarenganya, kandi urwego rw'Abanyarwanda bose muri rusange. RIB navuga ni kabisa coup de chapeau, ibintu mukora tuba tubibona, muri abantu b'abataramu cyane. Nimukomeze mukorere Abanyarwanda n'igihugu cyacu kugira ngo tucyubake kandi gikomeze gitere imbere. Muti Umunyabrezil rero amaze kuhagera, barahageze no mu myitozo, icyo gihe umutoza bari bakimukontorora, bamujya mu matwi wa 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 wa, uyu nta kigenda rererere. Ariko ikintu birukaniraga uyu mukinnyi yari uko yazanywe n'uwo bita Karenzi. Karenzi muramuzi, ni ukuvuga ngo ni Karenzi MTN, apana Samu Karenzi, ni babiri. Hari Karenzi Alex, hakaba na Karenzi Sam, ariko uwazanye uyu Munyabrezil ni Alex ukora muri MTN, manager n'ubundi usanzwe uzana abakinnyi. Wakara asanzwe witwa Wakara, niwe uzana abakinnyi benshi benshi benshi. Buriya niwe wabimburiye n'abandi navuga mu Rwanda, niwe wabaye Wakara akajya azana abakinnyi benshi bagiye batandukanye. Buriya yagiye agaburira amatimu. We n'uwo bita Super Manager. Ahubwo Super Manager niwe wabanje. Habanje Super Manager, haza nawe Akara ya Super Manager, mtoto wa nyumbani, niwe wabanje, kuko murabyibuka azana abakinnyi benshi, abitwa ba Kagere Meddie. Hari abo yagiye ngo ajyana i Burayi b'Abagande. Iyo abakubwira ba Yuna Sentamu, arabakubwira ngo yabajyanye aha. Super Manager akakubwira hari abakinnyi benshi Super Manager yagiye ajyana, benshi cyane bakiniraga ikipe y'igihugu ya Uganda. Hari abo mu Banyezambiya akubwira yajyanye, hari abitwaga ba Singuruma, niba ari Singuruma yajyanye, hari abitwaga ba ndeba ni babitaga ba Hicamu Himongi. Abo bose ni Super Manager akubwira ko ariwe wabajyanye da. Super Manager ni umuntu w'umutaramu, niwe wabanje, niwe wabimburiye abandi bawakara bose baraza. Uyu Munyabrazil rero abapampe baramwanze kuko babonaga nta kintu bari buryeho. Kandi maskini ya Mungu, uyu mukinnyi yari ahendutse, nta nubwo yari ahenze, nta nubwo yarenzaga 60,000, kuko yaravugaga ati: "Nje kuza mbaterera umupira nigaragaze, amafaranga muzayampa, ngomba kubakonfeka." Ahageze baramwanga bose, bajya mu ntuza. Abitwa ba Kadafi bati: "Uyu nguyu nta kigenda." Abitwa ba Mukasa bati: "Reka keke." Ba banyamakuru b'abapampe bati: "Rukana, rukana, rukana." Bande bose, kuko bari baramaze kubona umusimbura. Baravugaga bati: "Uyu muramuzana gute kandi hari umukinnyi?" Kuko hari umukinnyi bagombaga kuryamo. Uriya Munyabrezil baramwanga, baramwirukana, baravuga bati: "Reka, reka, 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 uyu ntabwo agomba kuhakandagira." Umwanya w'icyo gihe ngira ngo bamusimbuje uwo bita Lamine Ba, waguzwe 140,000, 140 gutyo, hafi 150. Mu gihe uriya Munyabrezil arabica bigacika. Mugende mushakishe amazina ye, murabibona, ni umukinnyi w'umuhanga. Ariko yarahageze baramwanga. Kubera iki? Nta kintu babonaga bari bumuryemo. Ni ukuvuga ngo rero aba ibyo bakoraga yari win win, bakoraga ibintu win win. Abakinnyi bose bategeze baba babo barabirukana, bashaka noneho kuvuga ngo n'Abanyarwanda bahari babirukane, noneho iyo myanya bagende bayuzuza. Ahubwo buriya hari n'abakinnyi bashakaga, hari uwo bashakaga kuri kabiri, hari uwo bashakaga kuri gatatu, biza kurangira isoko rifunze. Hari n'abakinnyi benshi bagiye bababenga, barabanga kuko bumvaga nta negotiating power bafite, bakavuga bati: "Aba ni abahe?" Tekereza ufashe umuntu, ugiye kumutumaho umuntu ngo ni w'umunyamakuru utanazwi n'ahantu, ntabwo abizi, ntazi ibintu bya bigendanye na recrutement, ntabyo azi, nibwo bwa mbere wamutumye, ngo ni ukwiyaminiya. Yageragayo bamwe bakanamureba, bakanamuseka, kuko hari abakinnyi bamwe udashobora gutungurayo umuntu nk'uwo nguwo ngo banamurebe. Hari abakinnyi b'abataramu ugomba no kugerayo ukiyaminiya, wanahagera akabona ko nta nzara, ukaba wamusigira nk'igihumbi, ukamubwira ati: "Unywe icyayi, wowe genda ubitekerezeho, ibyo nkubwiye ni ibi, tuzakorana gutya." Ariko se wowe uragiye, ahubwo ni wowe ugiye kumusaba. Hari n'uwatubwiye ngo yagiye iwabo w'umukinnyi ngo aryayo, ngo basangira ubugari. Nawe tekereza ugiye kugura umukinnyi, ngo agezeyo, ngo batetse ubugari, ngo araje, ngo arabwatatse, ngo baririye ku isahani imwe. Tekereza uwo muntu nta nubwo ajyanye confidence y'agafaranga ngo agere mu ihoteli aho nziza, muhamagara aze bashyirisheho ibintu, aspendinge nka dola 600 mia ngapi, najya kugenda mukubite nka 500 unywe icyayi. Aho no gushitura umukinnyi, umukinnyi azayiruka. Ariko se azakubona n'inzara ngo ugiye kurya iwe? Ngo hari umutaramu wagiye wajya kurya, akubitaho icyakora ubugari rwose, ngo yarawumegese, amegeta ubugari. Uwo mukinnyi wazamuzana gute? Tujye tuvugisha ukuri. Ntiyabyidoze, mwumva ngo barasangiye, ngo icyakura ngo basangiye ubugari. Yuuu. Ni hatari. Urumva rero uyu Munyabrezili bahise bamwanga, baramwirukana ikubagaho, babwira umutoza bati: "Reka natwe biradutangaza." Birukanye Umunyabrezili mu gihe gito, banga no kumujyana muri ariya marushanwa. Icyo gihe ni ya mikino yo muri ya Zanzibar yari igiye kuba, banga kumutwara Mapinduzi Cup, banga kumujyana kugira ngo tumurebe Umunyabrezil, kuko iyo aza kuba hari tukamureba twari kuvuga ati: "Wow, uyu muntu wenda ameze gutya." Barabyanga. CECAFA nuko umutaramu bahita bamwirukana speed, baravuga ngo ntashoboye, bahita bamwirukankana vibaya sana, baramwanga. Kubera iki? Uyu mukinnyi ndababwiza ukuri, ntibegeze bamwitondera, bagiye mu matwi y'umutoza wa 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 wa. Tekereza guhita wirukana umuntu ikubagaho. None se ubu Edebere na ba Odibo n'abande ko bo bategeze babirukana, kandi bo ko badafunga n'umupira? Mubanze ibyo namwe mubitekereze. Ntibakomeje bakaza bagahita banabasinyisha direct. Ariko tinya kuzana umuntu ugahita umusinyisha ako kanya vuba vuba, ukazana undi Munyabrezil ukanga kumukinisha, ukanga no kumusinyisha, ngo nta kigenda, ngo nimwirukane. Bategeka umutoza, my friend, umutoza. Bahita bagira icyo gihe umutoza nta yindi jinsi yari afite, yahise murekura aragenda. Kuko icyo gihe harimo abakinnyi benshi bavuga n'iki, benshi barababenga, bashakaga kuzana uwo kuri kabiri. Buriya navuga nti bahuye n'ingorane, kuko bakimara kwanga Omborenga bashakaga gusimbura Omborenga kuri uriya mwanya kugira ngo nawe bazamuryemo amafaranga. Bijya birangira rero atabonetse. Urumva kwa Claude ho naho bahashakiraga undi, naho birangira bigenze gutyo. Ni ukuvuga ngo icyabo ni ukurya amafaranga ku bantu, kwari ukwiba ikipe kugira ngo babanze bayicucure hakiri kare. Simvuze ibindi by'akanyenyeri biyibiyeho, ikipe ikajya gukina ntibasikana amatike. Urumva nabibabwiye, ya kampani yari ya Mukasa bakabihuriza hariya nyine, ibintu bakabishyira sambamba. Wajya kubabaza sitakabazi ntayo. Wowe umuntu urakora nta n'ikintu kigaragaza. Bya binywaji bagurisha n'ibiryo bagurishiriza kuri stade biri muri code ya APR, ibyo byose barabirindura. Ariko aba bataramu barariye, Mana yo mu ijuru! Ntibashaka rero no kurekeraho, ntibashaka no gukimbiya, reka da. Buriya aho umuntu yaririye ntashaka kuhava, ntashaka kuhava. Nyamara ibintu tubibona, umuntu rero yaza yaripura. Harimo n'abafana b'inkunda rubyino baba baraha ngo narababwiye ngewe ntacyo bimbwiye. Ngewe nzavuganira APR, nzavuganira ikipe yanjye kugira igihe izatunganira. Ntabwo nzicara ngo ndebere ikipe ipfa, sinzicara ngo ndebere ikipe yaribwe. Namwe mugende muri iriya kipe, mubanze muyisuzume, muyirebe neza, mumbwire umukinnyi mwavuga ngo ni iki. Ikipe tujya dukina nayo tukayirusha hano ni iyihe? Mumbwire, ni iyihe kipe twakinnye nayo tukayirusha, uvuge ngo APR ngo yateye umupira ngo ku rwego rwo hejuru? Ntitwagiye tuyibona mu mikino twakinnye ibiri, ntitwayibonye. Umukino wa Etincelles twarawunganyije, umukino wa Gasogi tuyitsinda 1-0, nabwo tudakonvenga. Hari ibintu biri aho ngaho nyine, ni umupira, ishoti bateye, Gasogi irakomeza irataka, nayo ubona ko ishaka igitego. Kandi ikindi cya kabiri, nkeka ko Gasogi nayo iza gushyiramo imbaraga nyinshi byari kuba ibindi bindi, kuko hari amakuru ahari ko hari abakinnyi bamwe bicaye abantu batamenye. Harimo abakinnyi bagenda nka ba Maripangu n'abandi baricaye ntibegeze bakinishwa, baje basimbura. Ubwo rero nabyo urumva ko harimo problème. Sa nkavuga nti rero aba bantu nyamuneka baribye, baribira ku matike, bibira ku mafaranga ava ku masitade, bari bibiye mu bakinnyi, bibira mu biki. Ndetse harimo bamwe banavuga ko ifaranga ryabo ritsitse. Hari na bamwe bavuze ko bari baratangiye no kubakamo amazu, baratangiye no kuyazamura. Birumvikana ko bikomeye, kugeza aho APR yazaniye DAF ujya ku bigendanye n'amafaranga, kugeza aho APR yazanye logistique. Kuri ubu ngubu navuga ko babafashe ku munwa, bagize gutya barazirika. Ariko nanjye navuze nti igisigaye ni ugukora audit, igisigaye babakorere audit, aba bamukasa bakorere audit. Navuga nti APR umuntu wese wariye ifaranga ryayo, niyo yaba ari hanze, bazamukorere audit, tubanze turebe ikintu baguraga, tubanze tubirebe. Muri APR harimo abantu bize, bazi gukora ibintu bigendanye na audit, bazi koditinga. Mubakorere audit, tubanze turebe ibyo bintu baguraga ni ibiki, izo serivisi bashakaga muri APR ni izihe, serivisi bakoraga ni iki. Abantu ni abataramu, baragiye barakuriyetinga ngo app bashyira kuri App Store, ahantu bazaza bakura amafaranga, bibira udufaranga, bayishyiraho ngo izaza igezeho amakuru ya APR. Iyo app mugende murebe niba hari abantu bayigeze, ntibarenze na batanu, ngo ni ugusoma amakuru ya APR. Namwe mundebe. None se uwo muntu uzabwira amakuru ngo ya APR ngo uzayasoma? Tubanze turebe APR, abafana bayo benshi baba mu Rwanda, aba mu mahanga ari bangahe? None se abantu baba mu Rwanda benshi biyizira ku bibuga? Urumva abenshi biyizira ku bibuga, abenshi bumva amaradiyo, baba bari ku mbuga nkoranyambaga, bumva ayo makuru agiye agize. Ariko se ugiye kubwira umuntu ngo uzanye ayo ma app, ngo amakuru ya APR ngo niho abantu bazaza bayasanga, kandi APR ifite abakora ku mbuga nkoranyambaga, APR ifite abashinzwe amavideo bakora ibiki, ifite abantu bakora kuri izo mbuga nkoranyambaga, hariho ba Claire, hariho ba Tony Kabanda, hariho ba RD, abo bose ni abantu bakora n'ubundi bikorwa byinshi bigiye bitandukanye muri APR. Warangiza ngo uzanye app. Ibyo ni ka kandi kantu k'agakeregeshwa kugira ngo nyine bajye bibiraho. Yishyurwa amafaranga menshi buri kwezi, kandi ugiye kureba ni nk'aho idakora. Muzagende murebe abantu basoma izo nkuru, abantu baguze ngo ni ukuvuga ngo iyo ugiyeho ngo yishyura amadolari niba ari 10, niba ari angahe. Mugende murebe abantu bari abonnés ni bangahe? Ntibarenze na batanu. Ibyo byose rero ko hari utuntu bagenda bakuretinga pembeni kugira ngo babone ikintu bazaza nyine bashyira mu nda. Nibyo mbabwira, ikipe yaribwe, ishyirwa down, ikipe yahinduwe nk'akarima kabo. Niyo mpamvu mbabwira, nyamuneka, abantu bose babigizemo uruhare babiryozwe. Urazana abantu, dore ibitambi bigeza abakinnyi. Mundebere namwe uriya ngo ni Odibo, mundebere bariya bakedebere, mundebere uriya ngo ni Esongo ya Pamu. Abakinnyi bafite ibitambi, inda ziragera aha. Bariya bantu ngo bariweho amafaranga menshi, menshi, menshi cyane, menshi. Baraduhombeye, baraduhombeje. Ubu ntabwo bakina. Mwari mwabona bakina bakandagira mu kibuga? Reba bariya ba Lamptey baje barahirira ngo ni ibitangaza, ngo Lamptey ngo ya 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 ya, arafata umupira arasodoka, ntiyiruka, ntava ahari. Ubwo se tuzagira gute? Twaza twaripura ngo ibiki? Twarapfunyikiwe, twapfunyikiwe ikibiribiri. Amafaranga yigiriye mu nda za bamwe, amafaranga barayakegese, amafaranga bamwe ngo barubatse amazu arimo arazamuka muri Kigali. Ahubwo birukana abantu, abakinnyi b'Abanyarwanda batesha agaciro. Wajya kureba ugasanga umwana nka Ruboneka arahembwa 700 cyangwa 800, ugasanga undi arahembwa 600, arahari ifiseye, nta n'ikintu akora mu kibuga. Rebera nkaho nka Odibo cyangwa bariya ba Kedebere na ba Pamu bahembwa mu 5000, ntacyo bakora. Akubye uriya mwana inshuro nka 100, warahembwa 800 ye. Ariko reba umusaruro wa Ruboneka, niwo ugaragaza mu kibuga. Reba ba Kirema na ba Yunusu, ibintu bakinana, ba Korode. Aba bantu nimubaha amafaranga, nimubongerera amasezerano, mubaha amafaranga nk'ay'abanyamahanga bahembwa, kuko aba ni abakinnyi bakomeye, barabigaragaje. Murafata abana mukabirukana mwabasanzemo, ngo muzanye abanyamahanga. Aha nimumbwire muzabakinishe turebe bakina ryari, ko ari agakingirizo mwaje kwibiramo no kuturangiza. Cyokora mwarakoze, Imana izabahembe. Ariko njyewe n'abandi bafana tubyumva kimwe, ntabwo tuzabyishimira, ntituzanabyemera. Ahubwo abakinnyi banyu nimushaka mubashakire ama club abagura, cyangwa se nihaboneka n'abashakira ubuntu mubabahe, babatwarira ubuntu, kuko bariya ntabwo tubashaka. Mwaradupfunyikiye bibiri bibiri, mwadupfunyikiye bibiri bibiri, mwaraturangije. Hari bamwe bagendera mu bigari bameze nk'abahumye, nk'abatareba, ariko bamwe bafite inyungu nabo baraje babapfunyikamo akantu, barababwira: "Mwebwe mukuriye ama fan club, mujye muturiza abakinnyi, abafana mubaturize, mubacecekeshe, ntibakavuge. Uvuze mumukure muri groupe cyangwa se mumwatakire icyarimwe." Baragenda bashakamo abantu bamwe bavuga nk'amasande, bu- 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 umuntu yakora inkuru bakaza bavuga. Harabona abonye nazi ngo nibwo ngo bacyaduka, ngo baje ngo gufana. Ukajya kumva ukumva umuntu araje ngo rere, ukabona n'ahantu avuye ntumuzi, ukabona apu. Abantu nk'abare sinjya mbataho umwanya, ariko mbabwije ukuri, nimurekeraho. Niba tubavuga mujye mubyemera, mureke gutega abantu. Leonidas niba bari bagiye kumugubanura ngo bamutegere ku cyo kunywa, cyangwa muzi ko abantu bose bakunda icyo kunywa. Hari abantu baba bakora amafaranga yabo. Leonidas akora amafaranga y'icyo kunywa ashaka yakigurira. Yeah, icyo ashaka cyose yakigura, icyo ashaka cyose yakibona. Arakora, arahembwa buri kwezi kandi ahembwa neza. Abo nibo banyamakuru rero bazima njye nemera, batajya baca pembeni, bavuga ikintu cyose bakakivuga uko kimeze. Bwana Leonidas, asante sana. Hari n'abandi bantu banze aka gasuzuguro, benshi baragenda banze ibi bintu. Hari abo basanzemo barabirukana, n'ubu nzabigarukaho. Abitwa Bakarinda Emili babirukaniye kure, niwe wari umuvugizi w'abafana, baramwirukana. Hari n'abandi babagaho hafi nabo barabirukana, barabacucumura. Hari umwana bitaga Steven wakoragamo hariya, yakoranaga na Tupac, baraza baramwirukana, ngo uyu nguyu ngo yavuganaga na team manager akavuna, barirukana, ngo uyu yazamushyira n'ibindi. Hari abandi benshi bagiye baratimuwa, babakura mu ikipe barabajyana, ngo uyu yavuganaga na kanaka. Wumve nawe umuntu ushaka kwiba ahantu ahera, ngo uyu yavuganaga n'uyu, barirukana, baraza barirukana, bari mu bose bashyira hariya, ikipe bayigira iyabo, barayigarurira, ikipe bayigendana mu mufuka, ikipe ivuze byose bose bayigendana mu mufuka wabo, ukagira ngo APR ni iyabo. Twarumiwe, tubura icyo tuvuga, abantu barumirwa, twifata ku munwa, turavuga tuti: "Se koko ibi ni ibiki?" Ariko turashima ubuyobozi bukuru ko babibonye, bakavuga bati: "Byibura reka tuzane abandi bashinzwe ibi n'ibi, ibi n'ibi." Bijya muri ba Georgine, Georgine akajya atanga amafaranga nk'utanga iki, ntatange ripoti. Bavuga ngo wenda nawe agasohora, nawe agendera mu mujyi umwe. Georgine nari muziho kuba umukobwa w'inyangamugayo ukora neza akazi ke, ariko naje gutungurwa nawe kumva yaragiye mu mujyi umwe nawe n'abarya itimu, nawe atangira kuyikegeta. Kandi Georgine twabanye ari umudamu mwiza cyane, agendera ku mirongo myiza. Georgine sinzi ukuntu nawe baje kumuhindura, bamushyira muri ako gakundi, bamugira gute. Georgine nawe ajya umujya nk'uwo, yarambabaje nawe kabisa cyane. Reka rero mbashimire, mbabwire nti nyamuneka nzaza nkomeza mbajya, hari utundi tundi nzaza ngenda mbabahoreraho. Hari umunsi nzaza ndipure mbazanire message, mbazanire amajwi y'umubyeyi umwe mu bakinnyi uvuga uburyo umwana we bavugayo bamuguze n'ayo bamuriyemo. Ibi byose tuzabishyira hariya pembeni. Murakoze cyane rero, ni umuhungu wanyu Kalisa Bruno Taifa. Mukore subscribe, mukomeze nyamuneka mukore subscribe. Ndabashimira ku 16,000 tugezeho, mukomeze. Narababwiye ntibyibura mu minsi mikeya tube tubona wenda nka 25,000, 25,000 mu minsi mikeya kabisa, tube tubiyingayinga hariya nk'abataramu banjye. Hanyuma imiripuko nanjye pare pare nzaza nyizana nyibagezeho uko imeze kose. Asanteni sana, Imana ikomeze ibahe umugisha, Imana ikomeze ibarebe ijisho ryiza cyane. Asante sana, ndabakunda, ndabakunda, kandi namwe ibyo byose ndabizi ko namwe munkunda ya. Murakoze rero, navuga nti umugoroba mwiza cyane.